Nongeye kubasuhuza mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwe muri kureba nkiza Mebre TV muri kano kanya ndizera ko muri mu mpande zitandukanye muri amahoro ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababera umuranga mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha. Uyu munsi rero tugarukanye inzu nziza iri mu mujyi wa Kigali akarere ka Kicukiro noneho iri ahantu heza ahantu buri wese yakwishimira gutura. Ni inzu iri mu kibanza kinini gifite metero kare 560. Urumva ko ni kibanza kinini cyisanzuye. Noneho harimo inzu ifite ibyumba 4 byiza byo kuraramo byisanzuye, ikagira salo na sala manje, ikagira cuisine, ikagira stoke, douche na toilette 3 imbere mu nzu. Ifite parikingi nini yisanzuye nkuko nawe urukomeza kugenda ubikurikirana. Ifite ubusitani, ifite bariko 3. Noneho ikaba ari inzu wakwishimira guturamo. Iyi nzu rero iri kugurishwa miliyoni 130 z'amafaranga y'u Rwanda. Duhamagare kuri 0788584415. Kuri wowe rero uje kuri Nkiza Mebre TV ari ubwa mbere, ukaba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo, ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubwa mbere mu kubona ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho. Nawe wamaze kuyikora turagushimira kuko ni inkunga ikomeye. Iyo ukoze subscribe natwe bitubera byiza, bigatuma mu gihe twa prodinze video uhita uyibona, bityo waba ufite gahunda yo kugura ukaduhamagara ukagura, cyangwa se wabuzi ufite gahunda yo kugura ukamuturangira, bityo ubuzima bugakomeza kuko ubuzima ni ugufashanya. Komeza kuba natwe rero ukurikirana imiterere n'ubwiza bw'inyubako. Aha tugeze ni muri salo yayo, urabona ko ifite salo nini yagutse nkuko nawe urukomeza kugenda ubibona. Nkibutse ko iyi nzu yubakishije amatafari ahiye kandi amatafari meza, ikaba ari inzu ikomeye, ikaba ari inzu wakwishimira guturamo. Iri ahantu heza mu karere ka Kicukiro, ikora ku muhanda wa kaburimbo, ibikorwa remezo byose birahari. Urumva nyine ahaniri na ahantu heza, ahantu wakwishimira gutura. Nakubwiye ko iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 130 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nzu iguze utazayituramo yajya ikodeshwa 70,000 by'amafaranga y'u Rwanda, kandi aho ngaho nta bikoresho bya birimo, bibaye birimo urumva ko yakwiyongera. Aha tugeze rero ni mu gikoni cyayo cy'imbere mu nzu. Urabona ko ni inzu iteguye neza nk'uko uri gukomeza kugenda ubikurikirana. Urabona ko hari utubati two kubikamo ibikoresho nkenerwa byo mu gikoni, hari aho kogereza, hari aho gutereka amafirigo. Mbega ni inzu yitondewe kugira ngo izbe ari inzu ikwiriye umusirimu nkawe. Dukorera mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Kigali no mu nkengero z'umujyi wayo no mu turere twunganira umujyi wa Kigali. Izo mpande zose tuba duhari ku bwawe. Ubaye ushaka isambu yo gukora yo gukoreramo umushinga w'ubuhinzi n'ubworozi, turazi gufitiye ku bwinshi. Ubaye ufite umushinga ujyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo, tukugira amasambu agiye ari ahantu heza kandi akora ku mazi, ku biyaga bitandukanye byo muri kino gihugu cy'u Rwanda. Ingano y'isambu yose waba ushaka turayikubonera, biterwa mbega n'amahitamo yawe. Nimero duhuza ni 0788554415. Iboneka no kuri WhatsApp watwandikira cyangwa se ukanayiduhamagaraho bitewe n'igice cyangwa se igihugu waba uherereyemo. Aha tugeze rero ni mu rwambariro rwa chambre principale, noneho tukomeje imbere. Iyi niyo douche na toilette bya chambre principale. Ni inzu iteguye neza nk'uko uri gukomeza kugenda ubikurikirana. Kuri miliyoni zawe 130 iyi nzu wayegukana ikabi yawe. Nongeye guha ikaze rero wowe uje kuri Nkiza Mebre TV ari ubwa mbere. Ikindi nakubwira nuko twishimiye kubana nawe. Niba wishimiye nawe ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri ryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo, ukandeho urebe n'iburyo urabona akazogera ugakandeho kugira ngo ujye ubwa mbere nawe kubona ibice tugufitiye tukimara kubishyiraho. Iyi ni bariko rero yo kuri chambre principale, noneho ikajya n'umuryango n'ubundi usokera muri bariko yayo. Dukomeje imbere
aha turi kwerekeza ni ku ruhande rw'inyuma mu gikari ariho dusanga anegisi igizwe n'igikoni n'ikindi cyumba cyo kuraramo dusha na toilette byo hanze hejuru urahabona tanka yo gufata amazi ni inzu mbega ifite buri kimwe waba ugendeho kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira guturamo urabona ko rwose ni inzu iteguye neza nk'uko nawe uri kubikurikirana muri iyi video dukomeje imbere turasanga bariko inyuma mu gikari nk'uko nawe uri kubibona ni inzu nziza kabisa kuri wari ufite gahunda yo kugura inzu yingiye ntigucike wowe duhamagare kuri iyo nimero ubundi tukugeze aho iherereye noneho ibindi tuguhuze na nyirayo ubona ko rwose inzu iteguye neza nk'uko nawe uri kubikurikirana tubagirira n'amazu y'ubucuruzi mu mujyi wa Kigali aho agace kose waba ushakamo twakubonera inzu wowe duhamagare ubundi tukugeze kuri kimwe waba ushaka namwe mukeneye gukora imishinga miremire tubagirira amazu y'ubucuruzi mu mujyi rwagati ariko ahangaha kinakubwira cyo kuri inyubako urabona ko ikora ku muhanda wa kaburimbo nkuko nawe uri kubikurikirana ikindi urabona ko ifite abaturanyi beza mbega kuyegeraho ni ibintu byoroshye kuko hagendeka neza kandi ni ahantu hafite icyerekezo ikaba iri ahantu hakwishimira gutura murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.